Wowe uraapproachinga boss umubwira ngo iki? Uramubwira ngo Manzi namubuze, ngo ntiyatashye. Ibyo ngibyo ntabwo How come? mbyitayeho. Njye mfite ikibazo cy'uko aramutse agarura ubwenge ubu ndabigenza. Ikibazo ntabwo ari ubwenge gusa, ahubwo no kuburirwa irengero ni ikibazo gikomeye gusumba no kukugarura ubwenge. Ni iki gitumye mugenda? Murahunga iki? Mwabaye iki? Mwabuze iki? Ni ikihe kibazo mufite? Mushobora kunsubiza? Sinigeze nsinda, ariko kuri iyi nshuro Manzi na Fabiola ntibazigera bambana. Manzi na Fabiola ndabaziye. Ariko uriya mwana w'umukobwa igihe cyose yangendeye, Manzi na Fabiola ntibazigera bananira habe na gato. Sibyo, nararoze, narishe, nagize gute? Umva, nibishaka nibibe n'ubuzima bwanjye, nta kintu bimbwiye, ariko Fabiola murangize. Mwabonza gutumini ahantu hose mutumpa kugira ngo nta kintu uzi. Niba utari unabizi, Manzi na Fabiola barindwa n'Imana. Nta muntu n'umwe wadutandukanya kuko nta n'umwe waduha.